Mu mihanda y'imitima nimushakemo umutuzo. Uyu munsi ntabwo ndaza gukunda, ndaza gukubura ubusa bw'urukundo. Muhumure, ntago nza kubabarira inkuru, nza kuburira intwari mu mivumbi y'imvugo. Uribuka? Dusubire inyuma, twinjire mu bwiru bw'umwami w'umusizi Yuhi Mazima, k'umusizi w'umusazi, ubwo ubukaka bw'umwami bwazuraga ubugome bw'ubugingo. Tugiye kubaduka maze tubadukane cya gisigo bita "Sinkikunda ukundi". Ubyumve neza ko inteko ari iyi: sinkikunda, sindabya, sinkikunda, sintinda, sinkikunda, sindabuka. Ubyumve ko ari ubusizi usize usizeho ubusobanuro bw'uburibwe. Ni amateka nditsemo amarira y'amaraso, ni inyanja y'injogera yinjirira mu ntabwa. Kurikira wumve uko umutima umira umuravumba n'uko ubukombe bubwira ubusizi butabishaka. Iyi ni "Sinkikunda ukundi". Mureke umutima uvuge, amatwi maze anyurwe. Mwasobwe, uru ni Urunyarwanda nyabuneka, uru ni rwa rundi rwacu rwa gakondo, ni gutya rwavugwaga. Ku bw'ibyo rero tugiye kureba iby'iki gisigo, tugiye kucyumva neza kugira ngo dusobanukirwe neza iby'ibi ngibi ngo "Sinyikunda ukundi". Utege amatwi neza maze ubyumve neza. Niba ari ubwa mbere wisanze hano, kora subscribe, like ndetse na comment. Kuba hasanzwe, ikaze. Turi ku muyoboro mugari JP TV Show, ikaze mwese murisanga. Yaratangiye ati: "Sinyikunda ukundi, inyonga ya Nyangoma ya Nyanzeru yororerwa Nyangwiro, ngwije ingohe ya Mukangozi na Mbabaza byoza inyogaruzi ya Rugwe rwa Nyirangozi. Agatsinda ntibinkundira, mukumburwa wa Mukuba ntenderi wa Mutima wafasha Mutari ishyaka imugejuru. Ntabyo nkunda ngo binkundire, abo nkunze barakuka bajya ikamakoma gukungika kure. Nta mwimano nkirarikiye, Mushyikirana wa Mushyitsangabo, nta mushyitsa Jogwe wa Jembe wamushyitsaga inyamajanja, Muhinguka wa Mukamabega w'amabara yambaye arakaye turakara ingoga. Agatsinda ntibindembere, barembera ba Munigana ba Murora nzego bizeye muzamuzi. Ntawe twazura ngo ambe hambavu, uwo twazuye aba yujuje inama kujya mu migwegwe ya magabo. Mugira bumwe ko ari we muntu twari twuzuye neza ibugaragara bwa Bugabo na Nyirabusoro, ukaba inyanzi mu Banyarwanda, ko wimutse ukankukira mu ivugira ivumbambago rya Mabara, ukuzurira ku Kirembya. Inshuti nzima ko ari wowe nari nsigaranye, imwurire wa Nyiramunyazi na Munyanganyana, ntakuberutse ukanyambuka vuba. Reka nangwe Nyamisesi ugiye, Nyamiyenzi ya Mirunde, untera irungu rigumye. Uritashye Nyamwiza azanahirize Mutarabisiga wa Nyamurori na Murushyavuzi, irya Nkundwakazi mutaha kure, Mayange wihinduye Mahara na Nyamahame n'amaso bakanyambuka vuba. Ago bambe Mukesha bari wa Mutamirizi wa Nyamihubi, wasiga intimba mu mubiri wanjye. Muri yo usize umwikomo mu ntebe, umubisha ahora nyambura ukindi hambavu. Uratashye Nyamwiza, uzantahirize Bugiri bwa Bugabo na Bugune nari ntoye mu Bugabo sange wisangiye sekuru wa Samukuru, nasigaye ndwaye ingabo yangiye mu gihe. Ubonye Murerangame wa Murerandushyi wa Nyamishyu, ubwo butashye mu mubiri wanjye. Muri yo nsize umwukamo mu ntebe, umubisha ahora nyambura ikindi hambavu. Uritashye Nyamwiza, uzanahirize Nyamwishyura wa Mweza mbavu na Mweza bara waneye Nyamiyonga. Mudakukanwa mushiki wanjye, mwajyana ishikameru rya Masheja ashegeshe mu mbavu. Ubonye Mudahendwa Muhendwa Bwejya bwa Bwimba bwa Gasogwe, umunyiginya utadushira rubanda, nimumubona muzamuntahirize uti: urukumbuzi ni ubusa, uramwihisha imuhaze Muhuruzi. Uritashye Nyamwiza, uzanahirize Nyamugumya wa Mugumiriza nzira wa Mutameneka, ya nshuti yacu kabiri cu ari uguteshwa ubwimba bwanjye yagize. Ubonye ujya murasanya atajyanye amakomeri, ya masasa n'amasogo atamuritse ibyico by'amariza. Ubonye ko atijyanye makomeri ya Songa atadutinyiriye butindi karoga. Uritashye Nyamwiza, uzanahirize Mashako y'imandwa ya Nyamabara nari ntashye imuhana anjye. Ujya mugani wa Mugongo wikora yagiye nta mukumburutso, Muyumbu wa Nyamushya. Ubonye Rutsiro rw'Abacwezi, rwa rushya rw'abazirankongi we ntiyandariye kabiri. Muri yo usize umwikomo mu ntebe, umubisha ahora atwambura, uramutwambuye nawe. Uritashye Nyamwiza, uzanahirize Nyamugeni wa Mwegeramimaro na Bagira mfizi wasibye irembo rya Masonga. Imasange yarahindutse inyamasonga ya Nkubito, murakubye amasozi ya rubanda musize muri n'inkuru mujya kubarira Nkubira yankubiranye mu buta ya Butakiro bwa Mutarambuga. Ubwe bushyo butashye mutangira uzabusengere muzigaba. Umutware watema inka zishotse i Butare bwa Nyamitavu, yarabihinduye birorero uti nta bihugu bitamwubashye. Nyamunsi wa Nyabwenge niwe bwugamo mu buhunguka ntuku. Uritashye bukeye isi ikanga ya Mukangaranya aho dusezerani, uzatashye ba bantu mujyanye mujyangabo wa Mujyantobyi wa Nyiramutima banteye gutangira, bajya abantu ba Nyamiseso wa Ngashya na Zuba ntibazoyakuriza abantu basize. Uritashye Nyamuturiza wa Mutega kure ibintu bikaguma, uzatashye n'imirimba mwajyanye Nyamiyenzi ya Mirunde na Minyago, uti Bikenya ntimwimana mwiramutse mwese, imvuro yanyu ibaye irundi Rwanda. Ikirenzeho nanjye ndabatahije Nyabeza. Ngiki igisigo cy'umwami Yuhi Mazimpaka, ni igisigo kiri mu Runyarwanda rwa nyarwo rutajenjetse. Igitangaje rero, mukomeze kugira impagarike, ubugiri ndetse n'ubugingo. Uhawe ikaze kandi kujya kureba videwo zacu zabanje, harimo nk'iya Yuhi Mazimpaka, uko yimitswe n'uburyo ki yaje gutangamo. Ni inkuru zitangaje ndetse n'izindi zihambaye ku mateka y'u Rwanda ndetse n'amateka yaranze iyi si nzima dutuye. Njye na JP, bye.